Den skulle gerne fungere nu, men nu har jeg hørt, den her, den også er låst. Mwiriwe, mbanje kubasaba imbabazi cyane koko mwebwe mwampamagaye mushaka kumenya ku bijyanye n'amatora ya komine. Nanjye mwampamagaye ndi ku kazi, ntabwo nabasha rero, ntabwo nabashije kubasubiza, ariko ndagira ngo mbinginge mbabwire ngo ntarirarenga, amatora araza gusoza saa 2. Gusa reka mbasobanurire rimwe muri rusange uko ibintu by'amatora bimeze. Ikintu cya mbere cya ngombwa cyatuma utora amatora ya komine ni uko uba umaze imyaka 4 hano. Niba umaze imyaka 4 hano, ubwo bamaze mbega imyaka 4 hano muri Denmark, ubwo bamaze kukoherereza intuza, urwandiko rwaje muri posita, urubene nkuru nguru rwaje muri posita, ruriho aka kantu ushobora gusikaninga nk'uko usikana karite intuza, karite y'urugendo, kakajwigira. Icyo gihe ukaba umenye ko uhageze. Kandi uru rwandiko icyitonderwa, ntimuruce, niba arirwo mufite urarujyana nk'uko rumeze, nibo bari buri gucire. Hanyuma ni icyo ngicyo kimwe, cyangwa se hari za komine zindi zishobora kuba zikoresha iyindi sisiteme, ishobora kuba ari SMS cyangwa n'ikindi, iba ari cyo witwaza. Wibuke kujyana intuza indangamuntu yawe, intuza opposite yawe, wibuke kuyitwara, hanyuma na CPR number yawe uyibuke mu mutwe, cyangwa se niba utayifite mu mutwe uyitware. Nugera ku cyumba cy'amatora harimo abantu babishinzwe bagufasha, byaba ari ugusikaninga cyangwa se byaba ari ukujya hariya aho baba bashyize ameza, aho bari bafite ibipapuro batanga ibiriho urutonde rw'amashyaka. Bafite ibipapuro, ndaza kukwereka urugero rw'ibipapuro biri iwacu, ndashyiraho ifoto aho ngaho. Bafite ibipapuro bitewe n'imyaka yawe 2, aho utora inshuro 2, aho utora ba meya n'abandi, n'aho utora bureau. Noneho ukuntu bimeze, ishyaka, urutonde rw'amashyaka rugiye rukurikirana muri alphabet order, mbega A B C D. Ni ishyaka rifite iryo zina ritangira, riba ritangira na A, niryo ryatangiye, bagakomeza gutyo babikurikiranya, ni nk'uko bavuga 1 2 3. Ntabwo ari ukuvuga rero ngo ishyaka ritangiye hejuru niryo shyaka ryiza ushobora gutora, bigiye bikurikiranye. Rero niba ushaka gutora wenda tuvuga Social Democrat, cyangwa se niba ushaka gutora Conservative Folk Party, icyo waba ushaka gutora nicyo uri butore. Ubwo ariko urumva ishyaka rirahari, hakaba n'abakandida ba muri iryo shyaka hafi y'ishyaka. Iri shyaka rikurikiyeho ritangirwa n'inyuguti ya B naryo rikaba rihari, hariho n'abakandida baryo. Buryo na C ritangirwa na C rikaba rihari hasi n'abakandida baryo. Noneho rero ukareba umukandida ushaka, ugashyiramo X muri kariya kabox bashyizemo ko gutoreramo, ugashyiramo X. Nushyiramo tick cyangwa n'ibindi bintu ibyo ari byo byose, ntabwo iryo jwi ryawe riri bwemerwe, keretse ushyizemo X ku mukandida wawe ushaka gutora. Cyangwa se waba udafite umukandida ugatora ishyaka, biremewe, ugashyira aga X ku ishyaka ryawe. Wamara gusohokamo ukazinga izo mpapuro zombi ko ari 2, ukazijyana hanze. Hari ibibox bashyizeho bimeze nk'ibinuza, nk'ibidasitibini, nk'ibinuza bya puberi, urasanga nabo bahagaze, ugashyiramo ibyo bipapuro wamaze kuzingamo inshuro 2 kugira ngo bibashe kujyamo, kandi kugira ngo batabona uwo watoye. Ku bazi gusoma ni uko bimeze. Hanyuma ikindi, ku bantu batazi gusoma ariko bazi ishyaka bagomba gutora, uragenda niba uzi kuvuga ikidanwa ubwire uwo muntu uti sinzi gusoma no kwandika nimumfashe. Baragufasha gute rero? Baragufasha baguhe bya bipapuro, ariko mu bamwe mu bashinzwe amatora baje irinjirana nawe mu kabogisi ko gutora, wowe ubabwire umuntu ushaka gutora. Wenda uvuga uti ndashaka gutora Mariana Jansen wo mu ishyaka runaka, urumva hanyuma bagushyireho ka karongo, ariko wamuvuze izina rye n'ishyaka aturukamo. Ntago kuvuga amazina ye yombi bihagije, kuko bashobora kuba bahari baramo mu mashyaka atandukanye. Ubwo rero wowe uraza kuvuga uwo muntu ushaka gutora n'ishyaka aturukamo kugira ngo babashe kugufasha. Nuko biri bugende. Ikitemewe rero, ntabwo wemewe kujyana izina ry'uwo muntu ryanditse ku rupapuro cyangwa ahantu hariho hose. Ntabwo wemewe kujyana izina ry'ishyaka ryanditse ku rupapuro urwo ari rwo rwose. Nta nubwo wemewe gutwara ifoto y'uwo muntu. cyangwa ifoto y'ishyaka cyangwa ikirangantego cy'ishyaka, ntabwo wemewe kubitwara, byaba ari SMS, nako byaba ari kuri telefone, cyangwa se byaba ari aho byanditse, ntabwo byemewe, kuko ibyo ntibabyemera. Bashaka kuvuga bati hari uwagerageje kuinfluensa kugira ngo ubashe kuba watorera iryo shyaka. Ugomba kuba uzi umuntu n'ishyaka rye, cyangwa se uzi ishyaka ukababwira. Ntabwo umwana wawe cyangwa uwo mu muryango yemerewe kugufasha, ntabwo babyemera. Rero amatora arafunga saa 2, nugerayo nyuma ya saa 2 ntabwo bakwemereye gutora. Aderese ziri aho baba bakubwiye, kandi niba utahazi, umuntu wese wabaza w'umuturanyi wawe yahakurangira, ntabwo haba ari kure. Washobora gushyiraho iyo aderese, ukayishyira muri Google ntuza ikarite, ikakuyobora muri GPS, cyangwa se GPS waba ukoresha iyo ari yo yose, ukagerayo. Ni hafi yawe, kuko bagenda borohereza abantu ahantu ho gutora. Hashobora kuba ari ku ishuri ry'abana, ahari salle, mu masalle ya siporo, akenshi niho amatora arimo akorerwa. Bigenze gutyo rero, kandi nongeye gusaba imbabazi, ntabwo namenye ko abantu benshi bakeneye ubwo busobanuro. Nuko biteye, mbega ntugire impungenge. Gasita, waba uzi umuntu uri butore n'ishyaka uri butore, utazi kwandika baragufashiriza hariya, ariko ntubijyane byanditse nyirizina. Ya, nta kindi nakumva. Rero amatora meza, ntucikwe, haracyari kare, washobora kuza gutora. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.